gucuriza inote nshya mu Rwanda bishobora gutuma u Rwanda ruhangana n'itakaza agaciro ry'ifaranga. Yego, ariko binyuze mu ishoramari. Yego. Birashoboka ko aka kanya turi kuvugana nyuma y'itariki eshatu, nyuma y'amezi atatu nk'igihembwe kimwe, bashobora kuvuga ati ducuze andi mafaranga, ubundi bwoko bw'amafaranga. Ubwo ushaka kuvuga iki? Ushaka kuvuga izindi note za 500? Ushaka kuvuga gucura inote y'ibihumbi 10? Urashaka kuvuga iki? Dushobora gucura nk'izindi note ya 3. Ruvuga ngo ukuntu leta icura amafaranga iyo turarande mu buryo abaturage bataza kubitekerezaho cyane. Uyu munsi nta note y'ibihumbi 3 dufite. Bataza kubitekerezaho se kubera iki? Ubundi leta ibicuze bakabitekerezaho byayitwara iki? Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivurira Everlife, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyanayo n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubungubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi icyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Kimwe mu bintu birimo kuvugwaho cyane ku isi muri iyi minsi ni izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri petrole. Igiciro cya essence na mazutu kizamutse, nta kindi giciro kitazamuka kuva ku rusenda kugera ku mashini zikora izindi mashini. Ingaruka zabyo twese ziraturya. Twese tuzi kurondereza amafaranga, tukarondereza ibiribwa, ariko ni gute tutarondereza ibicanwa nka essence na mazutu? Uretse gato, uri umumotari utwara abagenzi muri bus cyangwa se ufite imodoka yawe, ariko ntabwo uzi X caps. Ni ibinini bishyirwa muri reservoir ya moto cyangwa se imodoka, bigatuma inywa esanse cyangwa se mazutu nke, ikagira ingufu nyinshi kandi ikagabanya ibyotsi yasohoraga kubera ko ibi binini bigabanya ingano ya dioxide de carbone muri esanse cyangwa muri mazutu. Ibihita birengera ibidukikije, by'umwihariko kuri moto, ikinini kimwe gishyira muri reservoir mbere yo gushyiramo esanse kikagabanya 22% kuri esanse moto yawe yanywaga. Ni ibinini biri mu moko menshi, kuva kubishyirwa mu tumoto duto kugera ku mashini za rutura zihinga n'izikora imihanda n'iziterura ibiremereye. Ni ibinini bikorwa n'ikigo cy'Abanyamerika cyitwa MPG Extreme. Hamagara 07/788/3287/87. Mu mujyi wa Kigali, X-Caps ziboneka mu bice bitandukanye by'umwihariko muri gare yo mu mujyi muri downtown, ahaparika bisi zijya Nyabugogo na Kimisagara. Ni hafi y'amarembo arebana na Chic ndetse no ku isoko rya Nyarugenge mu muryango wahoze ukoreramo Konka. Ubu ni bwo buryo bwiza bwo kuzigama amafaranga icyarimwe urinda n'ikinyabiziga cyawe. Twongeye kubasuhuza, turabifuriza kugira icyumweru cyiza abadukurikiye baba bari mu Rwanda ndetse n'ahandi hirya no hino ku isi. Reka twizere ko muri amahoro abumva n'abakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda. Murabizi ko mu minsi yashize mu Rwanda hafashwe icyemezo cyo guhindura inoti y'ibihumbi 2 ndetse n'inote y'ibihumbi 5. Ni inote Banki Nkuru y'u Rwanda yasobanuye ko zahinduwe hagamijwe kujyana n'ikoranabuhanga rigezweho. Guhindura amafaranga ni kimwe mu bintu byagiye bigaragara mu bukungu bw'ibihugu bitandukanye, ariko bamwe mu bantu bakurikira ibitangazamakuru bitandukanye ndetse n'abadukurikirana kuri Primo Media Rwanda hari ubwo badasobanukirwa ngo guhindura inoti bigamije iki. Ese ibivugwa na Banki Nkuru y'u Rwanda by'uko ari ukujyana n'ikoranabuhanga rigezweho, byo ni byo? Abandi bakavuga bati hari ubwo ubukungu bw'igihugu buba burimo buragenda buzamba. Abantu bafite urugero mu gihugu cy'u Burundi, aho mu minsi yashize naho hahinduye inote ariko bikagaragara ko ubukungu bw'icyo gihugu butifashe neza. Abantu rero bakibaza bati ese kuba u Rwanda ruhinduye inoti y'ibihumbi 2 n'ibihumbi 5 byo bisobanuye iki ubigereranyije n'ubukungu bw'u Rwanda? Ku murongo wa telefoni ndi kumwe na Samuel Rutabingwa. Samuel Rutabingwa muramumenyereye hano kuri Primo Media Rwanda, akunda kudufasha mu gusesengura inkuru zijyanye n'ubukungu. Sam, mwiriwe neza? Mwiriwe, mwiriwe.
Hari igihe nigize nkwita Samuel umuntu umwe muri commentaire ati rutabingwa niryo zina ryiza kurenza Samuel. Odo mupana skritanize meno kumaziri. Ngira ngo twize nawe tubivuganaho gakeya. Yego. Sam uraza kongera ijwi rero? Yego. Nari ntangiye mbivuga nti mu minsi yashize hano mu Rwanda batangaje ko inoti y'ibihumbi bibiri inoti y'ibihumbi bitanu zihinduwe. Mu bisobanuro by'abanye inkuru y'u Rwanda ikavuga ko bihinduwe kugira ngo u Rwanda rugendane n'ikoranabuhanga rigezweho. Ese guhindura inote koko hari aho bihuriye no kugendana n'ikoranabuhanga cyangwa hari izindi mpamvu? Ntabwo ndi bujye kure cyane ku byavuzwe na guverineri w'abanye inkuru y'igihugu. Hari ibyo aba yavuze abaturage bose bashobora kumva kandi nabyo nibyo. Ahubwo turareba nanone ku zindi nguni zishobora gutuma leta ikora amafaranga cyangwa se ihindura inoti. Hari uburyo bwinshi rero guverinoma ishobora gutuma ihindura inoti, harimo n'ubwo bwavuzwe na guverineri. Ibyo ngibyo nta kintu ndi bubivugeho, ntabwo ndi bujye kumutesengura mvuge kubera iki yavuze ibi. Ariko mu bijyanye n'ubukungu, ariko ibyo guverineri yavuze ntabwo ari ivanjiri ridahinduka. Ntabwo ari ivanjiri idahinduka kandi nta n'ubwo bitandukanye n'ukuri, gusa yavuze bikeya mu bintu bikeya, niko navuga ku bindi byinshi bishobora gutuma igihugu runaka giprintinga cyangwa se gikora amafaranga. Bya mbere nibyo koko amafaranga yari amaze iminsi ahari, yari amaze igihe kinini, yashoboraga wenda kwigaranwa byoroheje cyangwa se nyine adafite design babonaga ko zitajyanye n'igihe. Ariko rero nicyo tugomba kureba aho ngaho, ntabwo baprintinze amafaranga ngo nibarangiza bavuge ngo yayandi asanzwe ntabwo yemeye gukoreshwa. Sinzi nimba icyo kintu abaturage bacyumvishe. Ni ukuvuga ngo amafaranga baprintinze nibyo koko afite ikoranabuhanga riruta aya mbere, ariko kandi aya mbere ntabwo yavuye muri sirikira. Ntabwo bavuze ko kuva ejo ku itariki eshatu ubwo barotinze amafaranga bavuge ngo za noti za bibiri zakoreshwaga cyangwa iza bitanu ntabwo zikirimo gukoreshwa. Ariko none se ubundi zahita zivaho ako kanya? Ntabwo zavaho, ariko ari uburyo bwo kuzikura cyangwa se bwo kuzikura muri money circulation. Baba baratanze igihe bakavuga yuko bazatora andi mafaranga, hanyuma bakabwira abaturage niko ubundi bigenda iyo ayo mafaranga koko atakijyanye n'igihe cyangwa se hari ikibazo yateje cyangwa se abayigana abo twakwita abamamyi bariganye menshi. Icyo gihe leta itegeka abaturage itanga deadline bakazana ayo mafaranga bakayajyana ku mabanki kugira ngo babashe kumenya ayacugwa angana iki. Ubwo nayacugwe n'urwego rutabifitiye ububasha ni abamamyi. Iyo ageze kuri banki barabimenya, noneho leta igatanga ayasimbura ayo ngayo. Niko bijya bigenda mu bihugu bimwe na bimwe yavumbuye ko amafaranga byakozwe ari kwiganwa ku kigero cyo hejuru. Yego. Kandi nanone leta ibitegeka kugira ngo ibashe kumenya amafaranga ari mu gihugu ubundi angana iki. Ntabwo n'u Rwanda gusa rubikora, na Amerika irabikora, n'ibindi bihugu byose bikomeye tureberaho ekonomi. Ni ukuvuga ngo rero hari igihe Amerika yigeze nayo gukuraho inote z'ijana z'amadolari za kera, ariko byari bitewe n'uko Koreya yari yaravumbuye uburyo bwo gucura amafaranga bitaga ngo ni supadora. None bacura inote muri Amerika no muri Korea bakayicura. Yego. Kugira ngo rero bazabashe kuringaniza icyo kibazo cyari cyavutse, byabaye ngombwa ko izo note batanga igihe ngo abazifite bazijyane, hanyuma basohore izindi zitagiye gukoreshwa ubu ngubu. Ni ukuvuga ngo rero ku ruhande rw'u Rwanda hari ibintu ndi burebeho. Navuga nte, kubera iki guverinoma yasohoye amafaranga hanyuma n'ayandi akaguma muri sirikira? Icya mbere rero kiriho, guverinoma ifite uburenganzira, banki nkuru y'u Rwanda central bank ifite uburenganzira bwo gucura amafaranga, nyine nk'urwego rufite sovereignty cyangwa se nk'igihugu cyigenga gishobora gucura amafaranga. Icyo ubwo ni uburenganzira bwa mbere, barabyemererwa n'amategeko. Hanyuma ikindi cya kabiri, banki nkuru y'igihugu niyo ishinzwe icyo twita money supply, kuko hatabaye ako kantu ko kuvuga ngo amafaranga asanzwe arava muyazane cyangwa se arava muri sirikirasiyo
ahubwo bakavuga ati turongeramo yandi mashasha yego icyo gihe ikindi kintu kiba cyabaye babongereye money supply kuba ngo babongereye amafaranga muri tirikirasyo babongereye amafaranga mu ihererekanwa ry'amafaranga ara yandi yaje ariko yasandimo nandi kandi nayo yarakemeza yego ikiba cyabayeho rero yongerwa amafaranga no kuvuga ngo yongerwa mu buryo bw'inote ariko kandi no mu buryo bw'electronique nabwo bujyarongerwa ngo ikintu guverinoma yakoze cya mbere yongereye cyangwa se central bank yongereye amafaranga muri circulation cyangwa se mu ihererekanwa ryayo yego no kuvuga ngo rero ibyo n'ubundi guverinoma irabyemerewe ahubwo turavuga ati n'ibyari urwego rw'igihugu rushinzwe cyangwa se banki rushobora kongera amafaranga biba byatewe n'iki kuko nibyo leta yakoze cyangwa se n'icyo central bank yakoze hari izindi mpamvu za basobanuye haruguru ariko tugereka turebe izindi ni ryari guverinoma ishyira yongera amafaranga muri sirikirasiyo yego cyangwa se biterwa n'iki ikintu cya mbere kibitera ni uburyo twakwita monetary policy cyangwa se uburyo bwo kugenzura amafaranga ubwo buryo bwo kugenzura amafaranga rero harimo uburyo bwinshi harimo utuntu twinshi aritwo ngiye kuvugaho leta nyine yongeraho amafaranga ikavuga uti ubwo twongeyemo aya mafaranga wa mubare usanzwe urahari ariko abaye menshi kandi turabizi ko amafaranga iyo abaye menshi ashobora guteza ikibazo ariko leta iyo yongereye amafaranga mu gihe nk'iki ngiki iba bimwe mu bintu bishobora gutuma iyongera cyangwa se igakomeza urete n'izi za bitanu n'ejo ya puritinga n'iz'ibihumbi icumi n'izindi nicyo twakwita leta iba ishaka kuinfluensinga economic condition sinzi nimba ubwo nabivuga gute nko mu kinyarwanda ugenekereje komeza biraza kwisobanura ni ukuvuga ngo muri izo economic condition leta iba ishaka gukora ibishaka kongera harimo no kwishyura imyenda yayo kwa yego leta ishobora kuba ishobora kwishyura imyenda yayo ikoresheje amafaranga ya printing ayo mafaranga iyo ageze muri circulation ni ukuvuga ngo iyo yishyuye imyenda isanzwe iyo amafaranga ageze mu baturage wikomeza gukoresha circulation ukoresha iyo amafaranga yageze muri twebwe abaturage yego iyo amafaranga ageze muri twebwe abaturage yongera icyo nakwita ishoramari investment yego ni ukuvuga ngo leta ishobora gusohora amafaranga ishobora guprintinga amafaranga cyangwa se ishobora gukora amafaranga mu rwego rwo kugira ngo iteze imbere urwego rw'ishoramari ipromotinge investment iteze imbere urwego rw'ishoramari ndumva mu kinyarwanda ariko nabivuga iruteze imbere gute se niba rutari ruteye imbere kuba inote yahinduye ibirango nibyo biteze imbere ishoramari kuba hari ari ingagiye akabagiyeho convention ntabwo inote yahinduye ibirango gusa ni ukuvuga ngo iyo note yahinduye ibirango hari indi ngenzi yayo yatanzemo muri kubyumva yego za zindi zari ziri ku isoko n'ubundi ziracyahari ahubwo haje n'izindi ntiwumva ko hiyongereyemo umubare w'amafaranga se uriyongereye ariko kuba bataravuga ko uyu munsi bazikuyeho ntabwo ejo bashobora kubyuka ntibavuge ngo bazikuye n'ubundi ejo bashobora kubyuka bakavuga bati kugeza wenda 31/12 ayo mafaranga azaba atagikoreshwa bakagenda ntabwo ibyo biri buze kubaho impamvu ndabivugira kubera yuko nkurikije kondisiyo y'igihugu cy'u Rwanda rurimo mu buryo bwa ekonomi n'igihugu kirimo giteza imbere ishoramari ntabwo bahita bakuramo andi mafaranga ahubwo bapuritinga andi bashobora gutura andi kubera ko y'amafaranga iyo umuntu yari afite amafaranga akabona menshi kurushaho ikintu cya mbere kimuza mu mutwe ni uburyo yayashora kandi kuyashora bigare gutura akazi sinzi nimba yego ndabyumva ishoramari ryongera umubare w'abakozi icyo gihe nimba njyeho urugero akazi nakoraga nari mfite amafaranga 100,000 nkaba mbonye andi 100,000 tubura guhita ntekereza uburyo ushobora gushora imari ushobora gutura akazi noneho kuko mba mbonye kapitale iyo ni kapitale noneho navuga leta iba iremye sinzi nimba biri kumvikana neza leta iremye igishoro ibinyujije muri ubwo buryo bwo gutura amafaranga
ubundi buryo navuze leta n'ubujye yishyiramo madeni burya leta sam uretse utarajya ku madeni gato ntabwo leta y'u Rwanda ariyo nyabwenge yonyine kurenza izindi yego kuki izindi leta zitabikora gutyo niba zibizi ibyo ngibyo nge nawe turi kuvuga kuki zitabikora gutyo niba ibyo byakongera ishoramari bikarema imirimo kuki muri Afrika twirwa dutaka imirimo kandi leta zizi ko zikoze ibyo ama imirimo yaboneka nikuvuga ngo hari ibintu bagendaho kugira ngo amafaranga acurwe urumva duba ngo iyo abaturage bamaze kumenya bamaze gucengerwa na investment spirit sinzi kugira imitekerereze y'ishoramari nuvuga ngo icyo gihe leta noneho abaturage batangira bakavuga batari ko nta gitoro dufite nta gishoro dufite igategura amarushanwa mujya mwumva ngo muzaza n'imishinga turebe iruta yandi izo ni majors bagenderaho kugira ngo barebe koko nimba bashobora kongera amafaranga bashobora gucura kapitali yego leta y'u Rwanda rero yabitangiye mu mashuri niko navuga yabitangiye mu mashuri aribwo hazagaho ibyo bitaga ubumenyi ngiro abantu ngo mwihangira akazi ibyo bintu bitangira gake bitwara imyaka haza n'irindi somo ryitwa entrepreneurship bitwara igihe ni ukuvuga ngo noneho bitangiye gutanga umusaruro aho buri muntu wese asigaye yumva yakwikorera nimba ku rugero rwego rw'itangazamakuru umuntu yari ashobora gukora kurangiza ishuri ry'itangazamakuru akavuga ngo nzaka akazi ku kigo cy'itangazamakuru ariko uyu munsi ntabwo ariko bimeze ahubwo umuntu bamwe mu barangiza itangazamakuru batekereza gushinga ibitangazamakuru byabo ahubwo ubu n'abari bari kuri ibi bitangazamakuru bari kubisezera yego ariko rero ikintu kiba cyabaye ariko abenshi bari kubisezera batagiye gusaba kandi kazi yego bamwe bagiye guhimba imirimo yabo iyo rero abari politike y'igihugu yatangiye kubyara umusaruro mu buryo bumwe cyangwa ubundi uko umuntu agenda avaho nta bintu byo gukorera abantu n'ibibi ni umusaruro wa ya politike yatwihangira imirimo yagiye icengera gake gake mu baturage iyo rero umubare w'abaturage especially nk'u Rwanda rufite urubyiruko rungana gutya bose batekereje gutyo urumva abantu bose bakeneye kapitali kapitali ahantu iva hambere ni mu kuguza ku bantu batanze batayafite yego kuguza amabanki ubwo ngubwo wenda ni ukuguza za banki kandi uko abo bantu baba benshi niko inguzanyo banki ziba zikabura kubura amafaranga ayo mafaranga rero acurwa na central bank yego noneho central bank rero ikareba zimwe muri major zifata kugira ngo itere inkunga iyo mishinga icura amafaranga kugira ngo bya bikorwa abantu batekereza babikore nk'imari none ariko ntabwo icura menshi ashoboka icura make igendeye kuri spirit ihari igendeye ku mirimo ishobora guhangwa ikindi mu rwego rw'igihugu rw'u Rwanda rw'ubukerarugendo mu rwego rwinjije amafaranga menshi y'amanyamahanga ni ukuvuga ngo rwateye imbere ugereranyije n'indi minsi yashize urumva mu Rwanda hinjira amadevize menshi bari abantu baje inaha bose b'abakerarugendo ziriya nama twakira n'imikino tugenda twakira ntabwo dukoresha amafaranga y'amanyagihugu twinjiza amafaranga y'amanyamahanga cyane yego ni ukuvuga ngo rero leta yicuze amafaranga yo mu Rwanda igendera no ku mafaranga y'amanyamahanga ahari zimwe muri majors igihugu kigenderaho kugira ngo gifate amafaranga niyo mpamvu nk'uko warumbaje ngo kubera iki bihugu byo muri South Africa bidatura amafaranga ngo byikure muri ibyo bibazo by'ubukungu biba bifite impamvu ya mbere ni uko baramutse bacuza amafaranga abaturage bayo n'ubundi mu mitwe yabo baracyafite gahunda yo kujya gukorera abantu ntabwo bafite investment security nk'iyo iri mu gihugu baramutse abashinzwe banki nkuru z'ibyo bihugu baramutse bishinze reka mbivuge gutyo bishinze igihugu gifite iyo investment spirit nacyo nabo bagacura amafaranga abaturage bayo ayo mafaranga bo nta kintu bayamaza wasanga bagiye kuyagura ibintu ariko batagiye kuyaremesha akazi ibyo rero bigahita ibyo byaba bibi cyane kuri ekonomi y'icyo gihugu kuko bahita bagwa muri inflation cyangwa se mu gutakaza agaciro k'ifaranga hyper inflation mu kanya hari ikintu wari uvuze cyitwa kwishyura imyenda yego gikomerezeho bacuza amafaranga mu Rwanda yandi kugira ngo u Rwanda rubashe kwishyura imyenda gute
akeshi nagari imyenda iri ku rwego mpuzamahanga. Leta yifashe imyenda bumwe mu buryo ishobora kwishyiramo imyenda. Urugero nimba baravuze ngo abantu bashyize impapuro mvunjwafaranga ku isoko yego ikagurwa wenda n'abanyagihugu runaka amamiliyoni y'amanyarwanda. Ni uburyo bwo kuguza abanyarwanda. Ibyo ngibyo abantu bajya babyumva leta ibirimo irabaguza ngo bayigurize. Leta ibirimo kubaguza amafaranga hanyuma ikajya gucura utuzi. Itegera rero leta niyo bagiye gucura utuzi aho iri bujyane y'amafaranga harimo kuyagabanya mu baturage ahubwo ikayakoresha izindi kapitali. Ibyo bintu yashoyemo rero iyo bitinze kwishyura iyo ibyo bintu yashoyemo bitinze kubyara umusaruro kandi nyamara igeze igihe cyo kwishyura leta mu buryo ishobora kwikura muri ayo madeni igihe yakoze kuko iyo mishinga iba ihari kandi bizabyara amafaranga ibizabyara ubukungu kuko ubukungu ntabwo ari amafaranga ubukungu ni utuzi n'uburyo mu buryo abaturage babayeho. Iyo mishinga rero iri ankuru irimo gukora nta kibazo gishobora kuvuka leta ishobora gufata ingamba ikavuga ati oke reka duture amafaranga twishyure aya madeni. Nanone leta ishobora gutura ayo mafaranga kugira ngo ispendinge ku bikorwa remezo byayo. Urugero nk'ubu nk'igihugu cy'u Rwanda gifite mega project zirimo kubaka ama highway zirimo kubaka imihanda ijya ku bibuga by'indege no kubaka ibibuga by'indege muri spending leta ishobora gucura amafaranga kugira ngo iya spending muri ibyo bikorwa remezo. Amafaranga ni uburyo wose umuturage akaguha amaboko akavuga ngo ngiye ku kazi ngiye gukorera leta yego ariko leta ikakohesha amafaranga n'ubundi irayasubirana mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu mataxi cyangwa se n'izindi politiki leta ishyiraho kugira ngo isubirane amafaranga iyagabanye mu baturage. Ibyo nayo ni impamvu ituma leta icura amafaranga. Samu nta buryo bubaho bw'uko igihugu kibona ubukungu n'itakaza agaciro ry'ifaranga ryacyo rikomeje kuzamuka nk'ubu iyero meruka rigeze ku 580 idolari ryo ntabwo riheruka sinzi wenda ushobora kubindusha cyangwa n'ubu rishobora kuba aka kanya tuvugana rigeze ku 600 iyero rimwe ntabwo ubwo buryo bwo kubona ifaranga ry'igihugu ririmo ritakaza agaciro bishobora gutuma ahubwo igihugu kidefanda muri ubu buryo bwo guprintinga ayo mafaranga yandi kugira ngo babashe guhangana se n'iryo zamuka donc kubi ifaranga igihugu ubushomeri bukomeje kuzamuka igihugu gikomeje ifaranga gutakaza agaciro nta mpamvu n'imwe muri izo zombi zishobora gutuma igihugu gihitamo guprintinga ayo mafaranga yandi. Oya ni ukuvuga ngo iyo ahubwo wenda mu buryo ndabamundi nshobora kuvuga ntago leta ishobora gucura amafaranga ngo kugira ngo ihangane n'izamuka ry'ibiciro ku isoko cyangwa n'itakaza agaciro ry'ifaranga. N'itakaza agaciro ry'ifaranga ku isoko ni ukuvuga ngo ahubwo ishobora gucura amafaranga kugira ngo igabanye interest rate. Ni ukuvuga ngo interest rate ubwo ni kuri ya banki ziduha inguzanyo nka 18% ibintu nk'ibyo yego ikaga noneho iyo leta inyungu ku nguzanyo inyungu kugabanya inyungu ku nguzanyo yego kugabanya inyungu ku nguzanyo n'ukuvuga ngo leta rero iyo icuza amafaranga muri politike ishobora guhera ko igahita igabanya inyungu ku nguzanyo kuko amafaranga nyine abahari noneho kugabanya inyungu ku nguzanyo bituma nibyo turagaruka ahandi bituma abashoramari bagana amabanki kuko uburyo bwo kwishyura biba ari bikeya urumva bikareta ba banyamahanga b'abashoramari baza gushora mu gihugu kubera ko inyungu igabanutse noneho mu kuza gushora bazana ya mafaranga yajyaga aturusa kuyabona nk'amayero nk'uko wari ubivuze urumva iyo bayazanye duhita dukoresha ya mafaranga yacu twacuze baza bamuhimba akazi noneho ya mafaranga yacu twacuze abasha kumonitaringa ayo ngayo ntabwo ayo ngayo akomeza kujya hejuru ariko binyuze muri ubwo buryo. Niba nimo ndakumva neza gucuriza inote nshya mu Rwanda bishobora gutuma u Rwanda ruhangana n'itakaza agaciro ry'ifaranga.
Yego, ariko binyuze mu isora mara. Yego. Bifata inzira ndende nkuko bisobanuye uko nguko. Ni ukuvuga ngo ibi bizagendana. Reka bivuge mu buryo umuntu wese ashobora kubyumva. Leta nikomeza gukora amafaranga. Icya mbere tugomba kumenya nuko hazaza irimo guteza imbere ishora mari cyangwa se investment. Bigatuma n'abanyamahanga icyo gihe investment interest rate urwunguko punguzanyo ruzahita rugabanuka. Nirugabanuka bitume abashoramari bo mu bindi bihugu bumva ko mu Rwanda ari ahantu heza ho gushora imari. Icyo gihe nibamara kubizana ya mari yabo bazashora ntabwo ari ibintu by'ako kanya. Ibyara product na service. Izo service zongera zicuruzwa mu gihugu noneho hakaboneka n'izicuruzwa hanze. Urabizi ko iyo igihugu gicuruza hanze iyo gifite export nyinshi ifaranga ryayo riba demande yaryo irazamuka. Yego. Uburyo abantu barikenera. Uko kuntu rero barikenera bituma amafaranga mpuzamahanga yaba amadolari nayo cyangwa amayero ya amafaranga nyine demande yayo iri hejuru bituma henda bituma n'igihugu noneho nacyo amafaranga yacu atangiye gukenera ya amafaranga adakomeza kurisika adakomeza kuyasiga kuvunjisha ku isoko. Birumvikana njye ndabyumva keretse hari wenda udukurikije ushobora kuba utabyumva. Hanyuma Sam, ubu twitege ko nyuma yuko izi note za 2 n'iza 5 zishyizwe hanze, twitege ko inyungu ku nguzanyo izamanuka, twitege ko njyewe n'abandi bagenzi banjye twara abashomeri tugiye kubona imirimo, twitege ko ishoramari rigiye kuzamuka, twitege ko nono n'amafaranga y'u Rwanda gutakaza agaciro imbere y'amadevize cyangwa aya mayero n'amadolari bigiye kugabanuka. Ntabwo ruvuga ngo iyo bakoze ibintu nk'ibi babanza kureba uko bigenda ntabwo ari ibintu bihita biba ako kanya. Ngira ngo hari n'izindi nkuru zigenda zumvikana ko bashobora gucura andi mafaranga y'ubundi bwoko, harimo izindi noti zikurikijeho ibintu nk'ibyo ngibyo. Izihe? Ni politiki y'ifaranga. Izindi note? Ya, birashoboka ko aka kanya turi kuvugana nyuma y'itariki 3 nyuma y'amezi 3 nk'igihembwe kimwe bashobora kuvuga ati ducuze andi mafaranga ubundi bwoko bw'amafaranga. Ubwo ushaka kuvuga izindi note za 500, ushaka kuvuga gucura inote y'10,000, urashaka kuvuga iki? Dushobora gucura nk'izindi note ya 3, ruvuga ngo ukuntu leta icura amafaranga iyo turabonye mu buryo abaturage bataza kubitekerezaho cyane. Uyu munsi nta note y'3,000 dufite. Bataza kubitekerezaho se kubera iki? Ubundi leta ibicuze bakabitekerezaho byayitwara iki? Oya, abantu bareba mu nguni zose. Ntabwo ushobora kujya gucura amafaranga bivuga ngo ubwo noneho ngo tugiye gucura n'izindi za 500. Ibikoze muri ubwo buryo haba harimo ikibazo. Bashobora kuvuga ati hari inote ya 2,000 twagiraga se mbere? Oya, ntayo. Rero ukuntu leta yazanye inote ya 2,000, icya mbere iyo note babonaga iri buze koroshya ihunga, sibyo? Ikindi cya kabiri, igihugu cyari kigeze ahantu gikeneye amafaranga, gikeneye investment. Yego. Baragenda bacuga amamiliyoni y'iza 2,000 nayo aza muri sirikirasiyo. Ni muri ubwo buryo rero leta izakomeza gucura amafaranga bitewe n'urwego rw'ishoramari. Ubundi igihugu kitarimo gucura amafaranga kenshi, urwego rw'ishoramari yarugeraho rutarimo gukora neza. Ndakuvuga ngo nyuma y'iza 2,000 n'iza 5 nshyashya zigiye kuza, no kumva n'iya 3 gusaba kumva n'iy'igihumbi n'iy'10,000. None se ubwo ahangaha ikintu twibandaho apa ari ibintu bari batubwiye yuko inote zitakijyanye n'igihe, kandi nibyo koko, sibyo? Nibyo se gute niba zitakijyanye n'igihe ko batazikuyeho? Erega bivuze ngo ikintu ntabwo kijyanye n'igihe ugikuraho ukazana iki gisimbura. Ikintu ugikuraho urabona kuko batabikuyeho cyangwa se batangaze ngo bizava iki gihe. Tugomba kureba hari bagenzi bacu kunaho ngo tugomba gutunga itoroshi. Yego. Tugomba kureba inyuma y'amarido, ese koko nibyo bigambiriwe? Bavuga yego, nibyo bigambiriwe. Ariko nanone kuki izindi zitavuye muri sirikirasiyo? Rero turi kubera iki guverinoma ishobora gucura amafaranga kandi ntikura ayandi muri sirikirasiyo? Ni ukuvuga ngo ntituba gihari baba bashaka nk'ibyo tumaze gusobanura haruguru, yuko hakenewe investment nini, bakeneye output, bakeneye kwishyura imyenda yabo,
urukumbwa uko na bizafata amafaranga ya terure ntiyajyane ahereza umudugudu amafaranga ntibashaka nta kindi ubu uzajya kuguraho ikintu uzajya kugura serivisi ubone muyo baguhaye harimo ya yandi nimba hari ideni rya leta yari kubereyemo ku bantu baguze imyenda impapuro mveshwa mwenda mbibutsa ko iki turi no mu gihe zimwe zitangiye kuzo bari barafata iz'imyaka 10 guhera mu 2014 urumva icyo ni cyo gihe cyo kwishyura ni ukuvuga ngo rero uzajya ugenda ubone muyo bagombaga kukwishyura ubone baguhayemo n'ayandi mashyashya yego wibuke leta yo ntabwo yakuye muri production yakoze yego ahubwo urayatuze irayakwishyuye mu yandi magambo wayigurije igikoro irongera iguhaye amafaranga iyo rero amafaranga agarutse ku mushoramari w'ushoboye nk'umuntu w'umushoramari mu busanzwe ntabwo ayabika ahubwo mu mutwe we ahita avuga ati baragishyuye yego nibyo kandi twe yaraguze impapuro imigabane muri BK nari naraguze impapuro mpeshwa mwenda mu gihe kingana n'imyaka 10 umushoramari buri gihe ahita atekereza ati nzashora imari hehe noneho muri aya mafaranga bampaye wibuka iyo bamuhaye ayo yatanze bamuha n'urwunguko ariko bayacuze mu mutwe w'uyu muntu uyakiriye we ahita atangira gutekereza iyindi investment uwo murimo agiye kuruka bitewe n'iyo nyungu abonye ubundi niwe igihugu gitekereza niryo terambere aho ngaho birumvikana cyane ahubwo Sam wenda turimo tunagana ku musozo uribuka mu gihugu cya Zimbabwe sinzi ni ariko ubu ngubu ntabwo ariko bikimeze cyane ugeranyije na mbere hari igihe wajyanaga umufuka w'amafaranga ugiye kugura umugati cyangwa ikiro cy'ibirayi muri Zimbabwe ni dukomeza gucura izo za bitatu n'izi 10 n'izi kitwe ntidushobora kuzisanga turi kujyana ingorofani y'amafaranga kugura ikibiriti yego koko ibyo uvuze nibyo no kuvuga ngo mu buryo bwo gucura amafaranga hari politike zigenderwaho hari majors hari ibintu bigenderwaho icyambere kigenderwaho ni investment spirit ni ukuvuga ngo muri icyo gihugu koko abantu bumva bakwikorera kurusha ikindi gihe uri kumva noneho rero icyo gihe iyo uhaye abantu amafaranga bagakora bagira output bagira umusaruro utuma ibicuruzwa ku isoko biboneka na serivisi hanyuma n'amafaranga niyo yaba hari nta kibazo kiba gihari ariko igiciro cyaba cyarabaye kuri Zimbabwe leta yacuza amafaranga menshi ariko ntiyacura utuzi cyangwa se ntiyacura production ibyo bituma abantu bagira amafaranga ariko babura ibyo bagura cyangwa se ku rwego mpuzamahanga igihugu bakagifatira nk'igihano uburyo amafaranga yabo nta kintu ari buze kongera kugura hanyuma Zimbabwe iyo bayempoje ibihano bisa gutyo kuko iyo itagira output itagira production ibihano amafaranga yabo ahita atakaza agatiro kuko nta kintu aba ashobora kugura ni ukuvuga ngo rero mu Rwanda nabwo igihe tutakongera production bitagenda nk'uko babiteganije yego twahura n'icyo bita itakaza agaciro rikabije hyper inflation ariko ntabwo ariko bizagenda kubera yuko urwego rw'ubukungu mu Rwanda ishoramari leta irimo iragenda ishyiraho turuzi iriho irakora ibikorwa remezo iriho iratanga amashanyarazi irimo iratanga ingufu irimo irakoraje irimo irahakuraje iriho iratera imbaraga urubyiruko mu mashuri bariga ubumenyingiro ibyo bintu byose bituma igihugu cyongera investment spirit ku buryo rero nicuza amafaranga aba ari nka kapitale izatuma tubona umusaruro na serivisi igihe ya amafaranga noneho azabona icyo agura noneho atazatakaza agaciro yego Sam bikora hari icyo wumva wakongeraho mbere ko dusoza nta kidasanzwe keretse abadukurikira n'abaramutse bagize ikindi kintu batekereza ko twaganiraho kurutaho kuri icyo kimenye n'amafaranga leta yacuze ku mpamvu zayo yasobanuye ariko natwe tubonye ko hari izindi mpamvu zishobora kuba zarayiteye ahubwo gucura amafaranga mu gihe nk'iki ngiki ariko Sam ubundi izo mpamvu usobanuye ko ari nziza kuki leta itegereza ko tuzikubaza kuki itazitubwira ngo itubwire ati investment spirit wa mugani imitekerereze y'ishoramari mu banyarwanda yarazamutse niyo mpamvu dushyizemo amafaranga kuki itegereza ko tubibaza abantu ku ruhande iyo isobanura izo mpamvu ntizishyiremo icyo gihe nanone ntabwo nta kintu abasesengura baba bamaze ibabwira bike abandi bakabafata
yavuga byose yego tugomba gutunga itoroshi tukavuga ko ibyo bintu koko iby'ukuri uko bivuze niko bimeze tugomba niko tujya kuba ariko leta yacu igize igihe cyo kwishyura imyenda kandi koko muze kureba umuraga gusanga leta igize igihe cyo yatangiye gufata imyenda za 2012 2014 urumva imyishyu yagomba kwishyura muri periode y'imyaka 10 urumva iki ni igihe igomba kwishyura ikindi leta ifite mega project igomba gufinansa iyo ni imishinga minini iyo uvuze mega project yego iri ni mihanda irimo ibiki ibyo ngibyo tukamenya ko bitegeye amafaranga kandi leta ntahandi izayakura ikavuga ati ibyo nabyo biridinga kuyatura ikindi tukamenya ngo leta abaturage bayo urubyiruko rwatangiye kugira investment spirit ntahandi bazakura capital turumva tukamenya ngo urwego rw'ubukerarugendo ruri hejuru cyane bituma tubona amadevize ibyo rero bituma leta gucura amafaranga ari lokale nta kibazo rushobora kugira ku ngaruka ku bukungu bw'igihugu ese sama amafaranga y'u Rwanda akorwa n'u Rwanda yego amafaranga y'u Rwanda akorwa n'u Rwanda aprintingirwa mu Rwanda yego aprintingirwa mu Rwanda ikoranabuhanga u Rwanda rugeze ariko ya printing yagira hari ikintu bagenderaho ku mafaranga nyine icyo twita shift system ntabwo amafaranga yose yayafata ngo ya printing hanyuma ngo ajya avunja abanyamahanga urabizi ko urwego rw'ivunjisha hari ibihugu harimo n'u Rwanda amafaranga yabo atari full convertible atavunjwa mu buryo bwuzuye amafaranga avunjwa mu buryo bwuzuye ni amanyamerika ni amayero ni amapoundi na madinari yego na makadi n'amashinwa amashinwa agiyeho vuba nabwo ni kugitutu ntabwo babishakaga ama yuan ya ama yuan ari Rwanda rero ntabwo ari muri ayo no kuvuga ngo igihe cyose baya printinga bakurikije export rero muri expectation z'u Rwanda export zabo zizazamuka nge buri icyo narimbajije ni ukumenya gusa niba printingirwa mu Rwanda oya akorerwa mu Rwanda mbere nibwo bavugaga ariko ni mu gihe bwo gutera ubwoba ngo bumve ko amafaranga ari ikintu gikomeye cyangwa se nanone mu Rwanda icyo gihe tugomba kuba tutari dufite printer cyangwa n'ubundi buryo bwo kuyacura ariko igihugu u Rwanda gifite sovereignty central bank ya ntabwo ari amaterpa akorerwa mu Bufaransa Sam reka tugushimire cyane wakoze kuri iki kiganiro duhaye tukwifuriza no kugira icyumweru cyiza ya ni Samuel Rutabingwa twavuganaga rero nk'uko bigaragazwa n'iteka rya Perezida wa Repubulika ryo ku itariki ya 29 z'uku kwa 8 kwa 2024 ryasohotse mu gazeti ya leta yo kuwa gatanu tariki 30 z'uku kwa z'ukwa 8 naye nibagiye ko twagize mu kwa 9 bagi izo note za 2 note ya 5 nizo zigomba gutangira kugaragara ejo cyangwa ejo bundi muzatangira kuzibona izi note rero iri teka ritegeka ko zigomba gutangira gukurikizwa ku munsi ritangarijweho mu igazeti ya leta ni ukuvuga ngo izi note zakabaye ziri hanze ahangaha twatangiye kuzibona tuzakomeza rero kugenda tuganira mu nkuru zitandukanye zijyanye n'ubukungu ngira ngo hari abantu aribwo bwa mbere bakiri batoya babonye ihindurwa ry'amafaranga y'u Rwanda hari n'abatazi ko kera u Rwanda rwagiraga inote y'ijana ubu bikaba byarahindutse ibiceri tuzagenda tubiganiraho arakoze cyane Sam Rutabingwa ngira ngo bamwe mu bibazaga ibijyanye no kuba u Rwanda rwihindura inote hari ubundi bumenyi ibyo byose mwungutse muri iki kiganiro ngira Jean de Dieu Karine Jabo twari kumwe na Sam Rutabingwa ku murongo wa telefone tubifurize gusoza neza icyumweru tuzasubire ku munsi w'ejo mu bindi biganiro bye kwimuka ni kimwe mu bigora abantu benshi muri iki kinyejana ngaho ngo suriya mudasobwa flash disk cyangwa se ngo igitabo cy'ubucuruzi hakaba nabimuka bava mu rugo rumwe bajya mu rundi batikanya ibiyiko cyangwa se ukumva ngo amaburo y'igitanda yabuze n'ibindi bitesha umutwe batari bake niba nawe byajyaga bikugora humura igisubizo cyabonetse
Royal and Pro Limited. Iyi ni company izobereye mu kwimira ibikoresho by'abantu, byaba ibyo mu mabiro, ibyo mu bigo ndetse n'iby'abantu ku giti cyabo. Waruzi ko ushobora kutwereka inzu warutuyemo, wowe ukigira mu mirimo yawe, wataho kinjira mu yindi kandi ibikoresho byawe byose twabishyize ku murongo. Wowe ukeneye kwimuka, tugane tugufashe, ucukubiri na stress byajyaga bigutera. Ukeneye ibindi bisobanuro, waduhamagara kuri 07 85 56 82 22. Royal and Pro Limited. To the professional.